Bagenzi b'inyuma izo. Ha! Barakina, abandi nabo bavuyeyo bundi bushya. Ariko se mwagiye muva ku bintu, mwuka byaramwe, bajye bava ku bintu izo. Ha! Abana bara aravuyeyo. Gusa abashinzwe umutekano bo ntabwo baryamiye amajanja, banyuze nabo batangiye kumanuka muri tayari. Isasu, isasu, baya abashinzwe umutekano bo bamanutse. Kumbe sasa dore indi myaka, ba bana bo baragiye barazanwa bashyirwa mu bandi. Alors c'est vous cette fameuse bande de gamins. Les journalistes ne parlent plus de nous. Harya usanga abanyamakuru birirwaga bashyira kuri televiziyo, birirwa babatangaza ngo sinzi ngo mwakoze ibintu by'akataraboneka kugira gutya. Hari igipfunyika bazanye, kandi icyo gipfunyika turakizi, kirimo umutima, kandi mbagenzi umutima ushobora kuba usigaye amasaha make cyane. Oya we, mutima bawushyize ku ruhande, kandi bashaka uriya mutima. Oho, bashaka umutima. Ils vont de nouveau passer à notre cas. Yatangiye gutanga sinyari. Ha! Yatangiye gutanga sinyari umugabo. Agiye kurasa, undi nawe arahaguruka, isasu itangira muri buke. Isasu ubwo yatangiye guseka. Oho, mbere guseka ku isasu. Mbere isasu ryatangiye guseka. Kurikira agafilime. Haya basi. Isasu riraseka, isasu dore guseka ku isasu. Bageze kuvuga umuriro, karumoto, faya faya. Haya basi, buri umwe wese ukanda ku mitwe aguyeho bwa mbere. Oho, kurikira agatse nkaho koko wajya uva mu nzira. Babe mu nzira izo, abana baragwira. Ishoti mwuka ryama ngo baragera zamuka ngubo, mujya muva ku bintu. Eho, polisi n'abana bafatanyemo ko babonye bikomeye. Yavuyeyo agiye kumurangiza, hari uwitambitse yitangira undi, akihebe kazi karitanze. Dore intambara, muvuga umweto, isasu riraka, dore isasu guseka, mwuka ryara gase. Aba babaye ko batumazira baba bamaze. Muve ku bintu, muve ku bintu, muve ku bintu. Ariko oho, ntibave ku bintu. Mbere ya mbere hakuno kuri bamuka ku ibunduki. Oho, alo, atwara n'umutima kuko niba ashaka kurenza ibintu byose hasi. Dore imyako yindi kugera hakuno, umuryango urafunze kandi umutima awufite mu biganza bye. Arabigenza ate? Ari nkawe muri uwo munota, yishyire mu cyimbo cye, wabigenza ute? Umugabo yaramutangiye. Eho, ariko se umugabo utamenya ko uyu ari umwana ni umugabo bwoko ki? Mwuka abyaramo gusa nawe navira mwaho. Eho, navira mwaho umutima. Dore imyako, si washakaga harya, yashakaga umutima. Okay, kugira gutya rundi wese ukokora muri uwo munota. Oho, hari undi ukokoye. Okay, umutima turi nawo. Bafite umutima. Ngabo, ntabwo se umugabo uri hano ntabwo yumva? Mwuka abyara mwe. Ngabo izo, arabuze gato. Fata, umugabo ntiyumva. Oho. Ntabwo yumva. Dore abana. Agapfa kugira we, cunga sana, bareke kuzana imizozo aha ngaha. Cunga, umutima arawufite, kandi nicyo bashakaga kurenza ibindi byose. Umutima arawufite, ari nawo uzana imizozo kamubayeho. Ubwo rero guhitamo ni ukwanyu. Umwana uri mu bitaro, bagenzi hakuno, abana bo bavuye ibabi. Undi arangije, umutima arawukandagira, umutima arawukandagira, niwo wonyine bari bafite. Kujya kureba umutima washwanyaguritse, batangira kwibuka murumuna wabo ubwo umutima wamufataga. Ibi byonyine biraryana, birababaza. Niyo buru w'imusajya bivayo. Oho, bamuviriye indi imwe. Oho, nta gutinda mu ikorosi. Dore intambara, dore intambara. Agapfe ibyo bakorera abagabo ku by'inanga y'i Kigali, mwuka byaramwe. Ubishoboye itereka ku gutwi, ubishoboye ku zuru. Oho, babu kose nkawe ndi iruhande, ariko ndi iruhande ataramurangiza izo. Abana bara bamuviriyeho indi imwe, abana baragwira. Wajya uba ku bintu, ariko undi aramuruma kabo. Filime ziri hano nta mikino. Afite nk'uru rwana rwavuye ku bintu, uru rwana rwavuye iki kirimo kiramuruma, aramuruma. Umugabo ntabwo bamuha amahoro, bamubujije amahoro ngabo. Agapfe niwe ushaka ndi, ushaka ndi. Intambara gwiragwira, mwakabyaramwe, intambara zira. Umugabo icyo bamukoreye si icy'inanga y'i Kigali. Muveho. Ah, ah. Izo abana bara nta mikino, halo, nta mikino. Abana baragwira, intambara zira ngabo. Wamfashije, ariko fasha, ntabwo biraba. Fasha, fasha, ariko mfasha. Intambara kabyaramo yabaye zazenge, bavuyeyo ibabi izo, nta mikino. Oho, umugabo yaciyeho parikingi mbovu, ariyo ugarutse. Waba uri ikirenge da, waba uri ikirenge we. Baba we, yari yambere abashinzwe umutekano nabo kuko bari bamaze kwinjira mu bitaro tayari. Ikibazo gisigaye ni kimwe, umutima ntawo. Nkayo banga ni iki buriya ra? Ko nihebye kera ibandeka abakuvayo bagenzi babanye, umutima wangiritse, nta mutima bafite. Ibyo wakoze byose wageze wabikoreye ubusa, umutima baba wangije. Bavuye amarira ari yose, bavuye mu kubabara. Banani. Il y aura d'autres cœurs à lui transplanter. Ndabizi neza ko Raison, dushobora kuzabona byuzuye undi mutima bakiri aho. Vous n'avez qu'à prendre le mien. Cya kireka cyabahamagaye. Yarabahamagaye yerekaza. Docteur! Dogita we! Un docteur! We dogiteri uri he? Elle a été blessée! Hano hari uwakomeretse, mubanguke muze mutabare. Ton petit frère, Murumuna wabo cœur, akeneye umutima. Tu crois qu'il accepterait le mien? Ndabizi ko ashobora kwemera umutima w'umugore se byibuze, eh, umutima w'umugore Je lui donne. Nkeneye kuba namuhereza umutima wanjye, ndabyemeye. Nimba yakwemera umutima w'umugore, umutima wanjye muwumuhe, ahubwo ngewe ntimuntabaye. Yemeye gutanga umutima we byibuze batabare murumuna we, ariko we iyi tariki ubuzizori ikiyebekazi ku maherezo. Ibyo kwiheba we yabishyize ku ruhande, atanga umutima we. Si on veut son cœur, il faut l'opérer sur le champ. Sasa niba yatanze umutima we, agomba kuba yagira gute? Agomba kubagwa bukiri kare, umutima we byuzuye bakawumwaka, bakawuhereza kariya kana gatoya, barumuna kabo, bakagatabara. Bagenzi, operasiyo ntihatinze, batangiye gukora icyo bita operation cyangwa se operasiyo mu Gifaransa. Operasiyo imaze kurangira, nyuma yaho aba nabo icyo bagukoreye, bavuye mu bitaro ndetse n'undi mutima w'ikihebekazi birabaca kugira ngo abemera ko bagomba kohereza umutima. Bavuye bawufite, bawujyana byibuze barebe ko murumuna bashobora kuba yatabarwa. Biraza uko byahera hi, reka turebe. Bakise ngo ni force of five cyangwa se force of five. Du groupe armé Imbaraga za batanu. était maîtrisé par les forces d'intervention militaire. La plupart Amakuru y'icyo yagiye acaho y'ukuntu abana batanze, bitanze bagafasha polisi, b'abanyamakuru nabo bagize gute, nabo baba baca kugira ngo babe babigeraho. Le capitaine Babombori bombori. Paul, qui s'était Ubu uretse ntabwo kararangira, ubwo ndabizi, sinzi ngo kubera ko amagambo azamuka kugira ngo sinzi ngo kavuyeho, uretse gato. Personnel de l'hôpital Amakuru agiye aravugwa ku bitaro byagiye bigafatwa, ibyihebe nabyo bimwe na bimwe bikiri bizima byaragiye birafatwa, ibyitabye byose bigomba kujya guhambwa. Mawoun, qui attend toujours d'être opéré. Niyo mwana wari ukeneye kugira ngo bakorerwa byibuze operasiyo, babaye hakuno kuko umutima bawuzanye, bari bawuzanye gusa ko ntabwo karamenya ibijya mbere. Aya bazi ubundi nyuma yaho bimaze kuba biriya. Vous allez bientôt passer vos examens. Umwana baje kumukorera operasiyo. Vous voyez que c'est le moment de Aza gukira. Sasa kuri iyi nshuro pas rentrer immédiatement. Nawe Il y avait entraînement. Nababwiye mujye mutaha kare, murumva? Gutaha kare ibyo ni lazima, ni ngombwa. Votre meneur. Mujye mwoba. Est-ce qui a eu cette idée? Ntabwo tubyo bitekerezo kwanza ni irihe? Ninde wakizanye? Ni uriya. Non, mais vous n'avez pas honte? We, ntabwo cyo muri abasazi? Hein? Regardez ce petit, vous êtes plus âgé. Uyu ni umwana mutoya, mwe muri abantu bakuru, muravuga ngo tuzi ngo umwana ngo yabashutse, yabashuka ko ngo musohoke mugende. Tout ça, c'est de votre faute. Ibyo byose ni amakosa yanyu. Kansa reka mbahane. Je te punis pour ton bien. Ngiye kubahana kubera ko umwana muto yabashutse. Igiti, igiti. Mets-toi à côté de Tumuka ugende hariya hirya. Undi we wari ugiye hama hamwe, nkwereke hariya ngo papa ngo ni umusitari. Tumuka ugende, kangubabarire, ngo papa ngo ni umusitari. C'était pour renforcer les. Wewe uyu munsi igiti. C'est pour se défendre. Igiti we. C'est quoi? Tumuka se. Hanyuma wowe nawe uri mukuru, igiti cyawe cyararishyize hanyuma. Vous avez retenu la leçon. Narabibabwiye mbere na mbere yose, ntabwo dukeneye ubuswa nk'ubu ngubu, murasikia pana mizozo. Faites bien. We hariya nibwo papa ari umusitari ugira ngo sinaguhata igiti, nawe tega revansi zawe ku maguru agasometero yakubise revansi ba. OK, revansi, tega. Garuka, garuka, revansi, tuvuga ugende. Hanyuma n'aka gatoya kaze hano bayo, umutima ntabwo ukiye urwaye, usigaye umeze neza, nawe ngomba kuguhana onshyira wambabariye. C'est toi leur meneur. Ni wowe usigaye utanga uruhushya rwanga budafite akamaro, nawe ugomba guhatwa igiti kubera ku munsi wa none. Hindukira, hindukira. Iki Enfant. Guhata iki? C'est bon. Bingahe? Faire de mal. Reba imbere, nakubabaza igiti. Ayayaya, konsemetire nawe rero arakabije. Ayaya, ngabo igi ngabo najye nkubwira ni uwanegeye amashusho yose ukoze ko wabaye ntizi. Twareba ko bisa force of five yari kuva muri home camp ndetse na African Move Market. Mwari kumwe na Vijye Muzi nka Robert Nguzanga, turabakunda. Iyo nawe ubutaha.